irungo uriya mugore yarahindutse kandi nawe siwe ni ibintu yatoje byose akiri umwana reka mubwire uriya mugore namutinya ha wiyisarisha avuga ngo umuhungu we yarapfuye apfa byaheka ari imitwe wambabarira uragira ngo nkore iki uri kubona ko nta kintu uri gukora koko urona nicaye yego ndabona uri gutinda kanye ndashagura na Samantha eh ndi gutinda sawa rero nimbona ndi gutinda umva ngaho ndabikurekeye bijyane genda ubyikorere wowe ubwawe mama nuko mbigiye ariko kamara umenye ko ukuri umwana umwe wenyine urumva nabyaye ariko nawe nukajya ushaka kurengera rwose Ni ukuri mbabarega nanjye ntabwo ari njyewe. Eh. Niki kigukoreramo? Niki? Eh? Ndi kwiruka nkanjye gusaba imbabazi mpfukama hasi ngira gute warangiza ukabona ko kuko nta kintu ndi gukora. Eh? Ukabigira impfabusa. Mama wanjye. Kwitanyumva koko. Ni ukuri nanjye n'urukundo mfitiye Samantha. Ndashaka kumusaba imbabazi ngo ndebe ko byibuza ibyahana mukuru yaba imbabarira. Ariko reka nkubaze uracyari inshuti ya Samantha ku buryo mwabana nk'umugabo n'umugore ma niho ukijije inganya kuri ibyo bintu Samantha ndamukunda kandi namu n'umushura kunyitambika hagati yanjye nawe mu muco w'abanyarwanda twaba tubigishije iki ese mu baturanye abatubona twaba tubigishije iki eh bose baturebereho bahite bavuga batoke ababyara gutyo bashakane bagire gute bagire gute eh nibyo byiza nibyo ubona wowe wakora nose abanyarwanda se babuze ko babyarana mu muco wa kinyarwanda ibyo kirazira nta bantu bashakana bahuje bahuje amasano ntago bibaho gute mami you wasting your time ntago Samantha nshobora kumuhora nibibaho Ndabona ngiye kwigendera ngashaka kandi ahantu njya kubumva hano. Kubera iki se ni icyo kibazo wagize? Hakabaye ubwo papa nyinginga mumbabarira uriya muryango. Wiki papa wawe. Nibyo ntabwo kubeshya. Ese papa uriya muryango urawuzi neza uzi ibyawo Fani tutabanye n'uriya muryango ngo tubamenye tumenye ko tuwitwaraho ntabwo byaba byiza nye numva twawureka ukibana ukwawo nako tukibana tugatandukana nabo rwose ako papa uguzi ko kamara ariho n'ukuntu uriya mugore ngo ni nyene yisarishaga ubuteka mutwe gusa byose arabizi nta n'ikimwe papa tazi gusa arabyirengagize gusa arambabaje Samantha mwana wanjye nta kintu nakunganya ariko kugira ngo tumenye ibiri muri bariya abantu tugomba kubana nabo kandi tukabababarira ako ndumva ngavugishije ukuri mba tugomba kubababarira tukamenya ibyabo ubu noneho nawe urumva ushyigikiye papa ariko ubu koko wakwicara na Kamari mukaganira ukamwumva n'amarira uzi twariye kumva ye kandi ari muzima Samara reka tubabarire tubabarire kugira ngo twegerane nabo tumenye umugambi yawe nta kundi kuntu tuzabana nabo tutazi ko bimeze
Uzi n'ibindi wowe. Sikugiye gusubira mu cyaro. Nyakora mpembwe ko gushaka. Ngo hari ibyo ashaka kujya gukorerayo. Gukora iki mama? Ko nzi ko nari naragiye kwiga nkaba narabirangije. Ngo yakuboneye akazi kandi ugomba kugenda ukagakora. Mama, njye ndumva ibyo atari ngombwa. Cyane ko nahangaga akazi nkashatse ntakabura. Ugomba kugenda ukagakora. Karibu shamureka te. Kubera icyo utafataga telefone kuko ugiye naguhamagariye. Mana we, ni ukuri mbabara mureka te. Telefone yanjye kuva mu gitondo sinzi n'ahantu iherereye. Ni uko mbabara ni ukuri. Ubundi utumutwe. Ni ukuri ko Imana ubu nabaye nk'umusazi. Misiyo zanjye wapiri zirimo zirasubira inyuma. Yagenze gute se kandi? Umusazi yamaze kunyiyumvamo neza. Ariko mu bigaragara kiriya gikobwa umva ntabwo kirimo kiranyumva ahubwo namenye ko cyamaze kumenya kamari ko ariho. Urumva? Tekereza ubu ngubu iyo kitaza kubimenya ubu ngubu misiyo zacu ntabwo ziba ziciyemo. Ko numva misiyo yacu gucamo bigoye. Se mama, uri mu biki ko mwangurishije? Ariko di urabona aho uzi ko ntari nzi ko twicaranye rwose turi kumwe. We mama shadow akanya nganirize muri katete hari ibintu byiba nkashaka ko tuganira. Yego mama ihangane. Samantha uretse kubabaza papa wawe koko kandi ibyo ari kukubwira ni ukuri pe. Ariko ubu ngubu twakwicara na Kamari na mama we tukaganira pe. Ako rero njye numva kuba twabihorera ahubwo aribwo twadakoze neza. Tugomba kubegera tukamenya icyo bagamije. Ndabyemera kugira ngo ntibabarize papa ariko njye birankumire cyane pe pe. Humura bizagenda neza pe kandi tugomba kubyitwaramo neza. Kandi hatari ntago mbizi. Rero kansubira ku kazi buriya ni mupanga kujya guhura na bariya bantu uzambwira. Ariko zene ibindi murekate. Ugomba gutangira gukurikirana ibyiriya mitungo. Hari ahantu nawe ukazahabona umunani nk'umwana wabo. Ibyo ari byo byose ariko ngomba kubanza kubiyegereza. Ariko murekate. Ubundi gahunda yanjye urayibuka. Ibyo byihorere. Ubu kuko ubu niyo nakwibagirwa. Nakwibagirwa ko ari wowe ungira muri gahunda zose. Nubwo ariko zitari no gucamo. Erega tuza. Humura bizacamo kandi birangira bizacamo neza. Bizagenda neza rwose. Mukarura ndeba hano ubona koko ndi umugome. Ngo ubona koko ndi umugome gute se kubera ko ugiye gukurikirana iriya mutungo. Ubwo se ubugome ugiye gukora ni ubuhe kubera ko ugiye gukurikirana ibyawe tukukina. Uko byagenda uko ariko kose ngoma gukurikirana iriya mitungo. Si wowe ujya ubimbwira ko harimo ubutunzi burenze. Ariko urakina. Ubwo uzi ahantu bagiye gushyira ikibuga cy'indege wowe. Urakina. Ubu nakora iki koko kugira ngo kariya gakobwa ka Samantha. Ndi nagakorera iki kugira ngo ko kubwira papa we ko ndi mubi. Nabitewe n'iki?